Iyo umutima wakoze nabi, ubibwirwa n'ibi bintu bikurikira: umuntu yiyuhagira mu maso atya, amaraso akaba menshi mu kanwa. Ubwo icyo gihe umutima nta cyizere uba ufitiwe. Ushobora kumva injereri mu matwi, icyo nacyo ubwo umutima wawe nta cyizere ubifitiwe. Ushobora kumva hano hejuru mu gihorihori cyawe haka umuriro, umutima wawe uba ufite ikibazo. Ushobora kumva wiseguye akaboko k'ibumoso kakaruha vuba, kakazamo ibinyamuntoke, kakaruha vuba byonyine ubwabyo gusa, cyangwa kakanababara ukumva gasa n'akahagutse. Ubwo umutima wawe ntabwo uba wizewe neza. Noneho ushobora no kumva byonyine ubwabyo gusa wagwaye ibikanu byonyine ubwabyo gusa, ubwo ikibazo cy'umutima ntabwo kiba cyizewe. Ushobora kugenda ukaruha uhereye mu mavi ujyana hasi, ukumva nta mbaraga, yarangiza ubwo nabwo umutima ntabwo uba wizewe. Noneho kugira ngo ubizirikane, hari igihe umuntu agira ikintu cy'icyoba, yarangiza icyo cyoba cyonyine ubwacyo gusa, umutima nabwo ntabwo uba wizewe. Iyo wumva uri wenyine ukumva warya vuba vuba, ukumva warya bwangu, umutima ntabwo uba wizewe. Yarangiza ntugarukire aho gusa, hari abantu kano kaboko k'iburyo gafate ngaho kanyuze munsi y'ukuboko kw'ibumoso, yarangiza aho mu rushyi rw'ukuboko ahantu usohorera uranyura urafata ku kigufa bita omoplate. Iyo ukunda gushima ku nyusirizo y'icyo kigufa aho hakurya honyine ubwaho gusa, nta ruheri ruhari, ubwo umutima uba ukubwiye ngo hariho ikitagenda neza. Yarangiza iyo ujya kubyuka mu gitondo ukumva byakunaniye, nta bitotsi ariko usa n'ufite ibitotsi, kubyuka byanze, uri kwiruhutsa buri kanya, ufite ubute bwinshi, umutima nta cyizere uba ufitiwe. Ku bw'ibyo rero, gabanya amavuta, icyo ni kimwe. Gabanya umunyu, icyo ni icya kabiri. Gatatu, jya ukunda kunywa amazi, jya usinzira ku gihe, jya urya ibyo kurya by'imboga, jya kurya imbuto. Ariko niba waramaze kubirwara, fata oignon, ufate indimu, bikatakate neza, yaba ari ukubirapa, yaba ari ukubisya na mixer cyangwa icyo bita blender, yarangiza maze ushyireho akayiko k'ubuki. Ubuki bwiza burya bugira B ya 8 na B ya 9, bituma umutima w'umuntu utuza, hakabamo n'akantu bita diastase. Ubuki bwo nibwo mvuga. Yarangiza iyo butatetswe cyangwa bushyirwe mu kintu gishyushye, ari ubuki bwuzuye bwiza butavangiwe, ako bita diastase niko konyine gatera umuntu gusinzira neza. Noneho ku bw'ibyo B ya